aza kuzikora ntacyo bitwaye. None se uzahoza gute kuririmba secure uri mu ADP cyangwa mu Dive bizahura gute? Bizahura kuko buriya ntago kuramya Imana cyase kuyihimbaza bigomba kuba uri umuntu uririmba indirimbo z'Imana gusa. Hey guys, reka masuze mifurize kugubwa neza mu dukuru 55 iyi ni mugabo TV show. Uyu munsi rero turi mu karere ka Bugesera umurenge n'Inyamata ahitwa Kakiro. Turi kumwe n'umutipe hano ni umuhanzi wagafashe mu kuririmba. Ewana. Reka manze mu mwanya atwibwire hanyuma tubanze tumenye ibyo ari byo ataza kuba arimo aratuburira dore ko abatubuzi badutse hanyuma tuze kumenya ibyo ari byo wagwane. Esa nkoresha yahe magambo bivuge ntenga byume byume ibyo ku mutima wanjye umukunda nabivugane nabivugane nabyume nabyumve. Amazina se y'ubustari amazina witwa y'ababyeyi bimeze bite? Usanzwe nitwa Eric Nigena ariko ibyo buhanzi ni Strong Boy. Strong Boy? Yes. Kubera iki se wahisemo kwitwa Strong Boy? Wabikomoje kuki? Ewana numva kabinkorera ako kazi nabitewe n'ibyo nkora nyine mba numva gashutinga ibyo nkora ati. Hajya bura Strong ni ikintu cya danje. Ikintu. Ni ikintu kirenze. Gikomeye. Yes. Wowe uri boys ukomeye. Birimo neza. Ubirimo neza. Hanyuma se impano yawe yo kuririmba. Maze igihe kimwe n'iki mu muziki nyarwanda. Ko nawe utangiye kera. Utangiye kera kandi uri umwana. Yawana. Nanya narabivukanye. Urebye. Atangiye ufite nk'imyaka nk'imyaka itanu hapa. Itanu, itandatu gutyo. Ndirimba. Ubuse waje kugira igihe ujya kwiga cyangwa ni impano wivukanira n'ubu ngubu kibana nayo? Ni impano navukanye ariko nagiye nkora amahugurwa mu bintu bijyanye n'imiririmbire. Nicurangire ibintu nk'ibyo. Impano igenda yaguka igenda ikura. Igenda ikura, igenda ikura, ikura. Ubuse ugereranyije nk'igihe umaze mu muziki ni nk'imyaka ingahe? Nisha, cumi n'itanu. Cumi n'itanu, uririmba. Hari ibirori se bimwe na bimwe warajya witabira ukaririmba hanaha mu tubari mu nsengero bimeze bite? Naririmbye mu makwe, naririmbye mu birori bigiye bitandukanye. Mbega navuga ko naririmbye henshi. Impano nakomeje kuyagura mu buryo bugiye butandukanye. Nanyuze henshi, naririmbye benshi. Narakoze kabisa. Kuri iyi nshuro saa indirimbo urasohora cyangwa biracyari aho ngaho uracyashakisha? Kuri iyi nshuro urebye ntabwo nari nabona ubushobozi buhagije bwo kuba nakora indirimbo ya danje. Ariko birimo ubu hari indirimbo iri muri studio kugira ngo ibintu birimo biragenda bitungana. Kuri ubu noneho navuga yuko umuziki ugiye gutangira, ugiye guha abanyarwanda icyo twita show. Okay, uri muri mva gute se wageze hano muri Mugabo TV show noneho? Ni ibintu byiza cyane by'agaciro nk'abantu wenda badukurikiye dore ko dukurikirwa n'abantu bari mu bice byinshi byinshi cyane by'isi. Abo bantu wabwira iki ku bijyanye n'umuziki wawe, uburyo ki ugiye kubigaragariza? Nabwira yuko njyewe ngiye gutangira kubereka ibintu byiza, kubaha umuziki unogeye amatwi rwose bumva bakumva urimo urabaryohera bya hatari. Ntabwo yuko ari cyo kintu ngiye gukoraho kugira ngo abanyarwanda bishime. Mbega ngiye kubashimisha. Ngiye kubashimisha. Kandi umva ufite icyizere ko? Icyizere ndagifite bizacamo. Akarimba nanditse kavuga ngo ongera urote neza inzozi zihumure, ongera urote neza bigukomeza umutima, adomte fayiri fayiri bizacamo. Icyizere kirahari, bigomba gucamo byanze bikunze. Tugomba kubashimisha abanyarwanda aho bari hose. Okay, hari urubyiruko mungana muri revo imwe rufite
impano ko zanze kuzamuka urubyiruko nawe urimo wenda nubwo uzazamuka ariko ko nturazamuka niki urwibazaho cyangwa se niye inama watanga ah nabagira inama yo kudacika intege kudacika intege gukora cyane byo byabafasha gukora cyane bagakora practice kenshi gashoboka ntibacike intege bagakomeza mbega kumva bari proud y'Imana zabo proud y'ibyo bakora tutizihiye magambo ariko buri hari ahantu wanyibye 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 ntabwo ugeze utama abantu badukurikiye ngo babanze bumve neza igihangano cyawe ukore mu murya ewana nk'indirimbo imwe nibura babanze bumve neza umuhanzi bakurikiye hano witwa Stronger Boy bari ni mari Stronger Boy koko hari indirimbo iri muri studio ari nayo ndagusohoka imwe natangiye mbaririmbira ndumva ariyo nakongera nkabanyiramo kugira ngo inasohoke bayifiteho akanonsiyo ndumva ariyo nakongera nkabaririmbira kugira ngo nyine nkomeze mbashimishe bonumve sound yanjye uko imeze yego yes hashize iminsi itari mike niyumva ukuntu kudasanzwe nukuri kibinera nuko nabonye umwari udasanzwe indoro ye nziza agira n'uburyo ateyemo binyemeza ko mukunda ubuziraherezo nagerageje kubimubwira abura amagambo yabimusobanurira uko biri icyo nsaba ni kimwe ngira inama yuko nabivuga ese nkoresha ayahe magambo bivuge ntengabyumve Gabyombe ibyo ku mutima wanjye umukunda nabivugane nabivugane abyombe ese nkoresha ayahe magambo bivugane nkabyumve Gabyombe ibyo ku mutima wanjye umukunda nabivugane nabivugane nabyumve yes ya urakoze cyane ese urimba urimba secure gusa cyangwa na gospel ugeramo cyangwa ni secure gusa ya bose ngeramo indirimbo zose ndazandika kandi nkumva zindyohe kuziririmba kuko ndasenga ndi umukristo ndumva rero azo kuzikora ntacyo bitwaye none se uzahoza gute kuririmba secure uri mu ADP cyangwa mu Dive bizahura gute bizahura kuko buriya ntabwo kuramya Imana cyangwa kuyihimbaza bigomba kuba uri umuntu uririmba indirimbo z'Imana gusa oya ushobora no kuririmba iz'urukundo ariko ukananyuzamo karamya ukanahimbaza Imana byose birashoboka bizahura umva bizahura nta mbogamizi zishobora kuzahura nazo ntazo rwose hanyuma wenda dusoza kugira ngo tugane ku musozo wa kino kiganiro sezera abari badukurikiye ugire n'ikintu ubwira abantu bari badukurikiye hano kuri Mugabo TV show ndabashimira kuba badukurikiranye ikintu kiza cy'agaciro bakomeze badukurikirane abatarakora subscribe bayikore basharinge kugira ngo bajye bakomeza kubona show zigiye zitandukanye kandi turahari kugira ngo tubashimishe icyo nababwira so turi kumwe kabisa turi kumwe so murakoze cyane rero ni Mugabo TV show online kuri YouTube ciao ciao